baturanyi bashaka duteza ibibazo ubihorere twe dukemura ibibazo byacu hanyuma aho bazumvira ko kubana neza ari ngombwa tuzabana neza twe ntawe tujya tubangamira mu kubana tubana n'abantu bose bashaka kubana n'abaturanyi neza bashaka gukorana nabo neza turashaka guhahirana ariko iyo waduhinduye akarima kawe koramo ibyo ushaka uhingamo ibyo ushaka natwara ibyo dushaka abayobozi bari hano bumve ko aho kujya kuramya no kuhamagara baza kuba kuburira baza n'akazi baza n'inganda baza n'ibikorwa bibaha akazi mukora ayo muvanemo mwebwe ubushobozi bwo kwihebyo mukwiye